ubundi izo na acide yaraje njyanira aba impitanira abantu. Uyu mugabo twari kumwe, turi kumwe duturanye neza. Mbere ya Jenoside ba twari tubanye neza. Iravuga ati nshaka nko kwashishaga kuko gucana nkaba nagenda nkakamwasiriza, nanjye nari nkeneye wenda nko kurya cyangwa se udufaranga akampa nanjye tukayakumbeshaho. Aho Jenoside ibereye ndazihakiwe, uyu nguyu yaje mu gitero bampitanira umugabo, bampitanira na mabukwe n'umugabo wacu n'abasore babiri. Aho Jenoside ibereye kubera leta mbi yazanyemo amacakubiri mu bantu, ubwo ibintu byabaye nk'ibihinduka kubera ubuyobozi bubi. Ubuyobozi bwaduteranyije n'abavandimwe turamarana. Ubwo nanjye nari ndi mu rugo, igitero kinyuraho kinjyana guhemukira uwo mukecuru. Ubwo aho bimariye kubera nibwo imanza zaje, nibwo afashwe n'icyaha arafungwa. Ubwo nyuma ho leta y'ubumwe ziye bashatse abanyabyaha barabafata, nanjye nza kugendamo ndafungwa nza kuburana. Cyakira mfata yuko nagiye muri icyo gitero bampa igihano, igihano ndagikora cyokoze ndakirangiza. Nyuma ya Jenoside aho afunguriwe yaje mu rugo aza kunsaba imbabazi. Muri icyo gihe rero amaze kunsaba imbabazi nahise mwakira, ubu turabanye neza nta kibazo. Aho ntahiye ntago narinze ngera mu rugo, ahubwo nanyuze iwe mu rugo njya kumusaba imbabazi y'ibyaha yakorewe. Rwose abimbabariremo, nanjye najyanywe ku ngufu kandi ariko numva bitari bikwiye. None ntindagusaba imbabazi, rwose umbabarire, n'ibitaranturutseho ntibizasubire. Njyewe ubutumwa nabaha ni uko abantu bakwegerana bagasabana imbabazi, uzisabye akazihabwa kandi nawe ukitegura umutima wo kuzitanga. Ubwo rero nasabira n'abandi bose yuko bakwibohora, kuko iyo umuntu yatanze imbabazi aba yibohoye. Urubyiruko narwo ubu nshobora kurugira inama mvuga nti ibyaha byabaye ni bibi, icyaha cya Jenoside ni kibi. Nk'umuntu waza aje kwigisha cyerekeranye amacakubiri bajye bamugendera kure, ntibazemere inyigisho mbi bazabigisha, ahubwo bakurikira inyigisho ziriho za leta y'ubumwe yigisha kubana neza. Bajye bakurikiza inama za leta, ntazagira undi ubashuka. Ni izo nama nabagira.